Intangiriro nziza. Izuba ryo mu gitondo rirarashe Kigali. Isomo ryihariye ry'umunsi ritangiriye ku ibaraza ry'inzu. Urugendo rw'uyu munsi turiga gukunda dukoresheje ibyo dufite byose. Uko hari batatu basohokeye mu mujyi biteguye gushyira urukundo rwabo mu bikorwa. Mbere na mbere dukunda biturutse mu mutima binyuze mu bugwaneza. Mu kajagari ko mu isoko, ikosa rito ryahindutse amahirwe akomeye. Ate ipupe cye! Ineza isubijwe. Teta agaragaza icyo gukunda n'umutima wose bisobanuye binyuze mu gikorwa cyoroheje. Kwita ku bandi ni ikimenyetso cy'urukundo nyarwo. Urusako rw'umujyi ruracyogora, babona ahantu hatuje ho gutekereza. Ubu rero mumenye ko roho zacu arizo ziduhuza n'Imana. Akanyugunyugu gato kaje gatunguranye kabibutsa ubwiza buboneka mu byaremwe by'Imana. Wow! Imana yaremeye ibintu byiza. Urakoze Yesu. Umugoroba uzanandi mahirwe asaba ibirenze amagambo meza gusa. Hanyuma rero imbaraga zacu tugomba kuzikoresha mu gukora ibiza. Bakora bari kumwe, bavumbura imbaraga zo gukoresha ubushobozi bwabo mu byiza. Rimwe, kabiri, gatatu, duterure! Bananiwe ariko bishimye, basubiza amasi inyuma bareba umujyi wabaye mwiza kubera imirimo yabo. Twakoze igikorwa cy'urukundo n'imbaraga zacu zose. Munsi y'inyenyeri zimurika, amasomo y'uwo munsi ahurira mu sengesho rya nyuma.